MUKESHIMANA Francois ntuye mu karere ka Huye umudugudu na paruwase ni Matyazo. Nejejwe n'umwanya Imana iduhaye ngo tuganire ku magambo y'Imana. Hari amagambo ari muri Zaburi ya 90 umurongo wa 12. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo twigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Akaba ari nayo ntego uyu mwanditsi yanditse, natwe ariyo ntego y'uno munsi. Nasomye andi magambo aboneka muri Bibiliya yitwa ijambo ry'Imana ku murongo wa 12 mu Zaburi ya 90. Haranditse ngo ujye uduha kwibuka ko iminsi yacu ibaze, bityo tuzaba abanyabwenge. Intego y'umwanditsi yingingaga avuga ngo bamwigishe, asaba Imana ngo imwigishe kubara iminsi ye kandi bitume agira ubwenge. Iyo bavuze kubara iminsi si ukubara iyo maze cyangwa iyo ushigaje, ahubwo ni ukumenya icyo wamaza iminsi ufite yose mu isi. Icya kabiri ni ubwenge. Ubwenge bumenyesha umuntu, bukamumenyesha igikwiye mu gihe kidakenewe, akazagikoresha mu gihe kiri ngombwa kizaba gikenewe. Nimusoma muri Matayo 25 muzabona bari abakobwa 10, 5 bari abanyabwenge, abandi 5 bari abapfu. Ariko ubwenge bubategeka kujyana amatabaza, bo bongeraho no kujyana amavuta mu mperezo. Ntimubona se ko bajyanye amavuta mu mperezo? Nta wababwiye ngo muyitwaze. Ariko ubwenge bwabaye kumenya ngo ese umukwe atinze, ese ayo mujyanye mu matabaza bashiranye, mwajyanye andi mwakenera kugira ngo ni muze gusukamo. Bituma bitwaza ndi. Ubwenge bubaha kukira no kwicarana n'umukwe mu birori mu gihe abandi bari bagiye guhanjura. Bene data, ubwenge bufite umumaro. Icyambere nshaka kubabwira nuko natwe dukwiye gusaba Imana ikaduha ubwenge no kumenya. Kandi umumaro wo kumenya nuko ubwenge bugira umumaro ku bugingo. Imana nibahe umugisha. Bene data, reka dukomeze tuganire. Ndagira ngo mbamenyeshe ko ubuzima dufite hano mu isi ari nabyo uyu mwanditsi yavuze ngo twigishe kubara iminsi yacu. Muri Zaburi ndavuga ngo ujye uduha kwibuka ko iminsi yacu ibaze, bityo tuzaba abanyabwenge. Ndagira ngo mbabwire ko ubuzima mu isi hano dufite ari intizo. Ubuzima dufite hano ku isi ni intizo, cyangwa se mu yandi magambo ni indagizo. Ndashaka kuvuga intizo ni iki? Intizo ni ikintu hawe ariko udafiteho ububasha. Nyiracyo munsi yagikenera yakikwaka, kandi nta mpamvu washyiraho ngo yumvikane. Imana nishimwe. Reka nsubiremo. Intizo ni ikintu hawe ariko udafiteho ububasha. Nyiracyo umunsi wose yagikenera yakikwaka, kandi nta mpamvu washyiraho ngo yumvikane. N'ubuzima bwacu niko bumeze. Isaha n'isaha Imana yabuduhaye yabwisuburana, ntacyo twakora ngo tubugumane. Dukwiriye kwiga uburyo tububyaza umusaruro ufitiye Imana akamaro mu gihe cyose tubufite. Imana nishimwe kandi habwe icyubahiro. Haleluya, haleluya. Bene data, igihe tumara hano ku isi, zaba imbaraga, ibyabo ubwenge, amahirwe, inshuti, ubutunzi, byose ni impano y'Imana yaduhaye ngo tuyibikire kandi tuyicungire. Nusoma amagambo y'Imana kugira ngo byumve neza, ugasoma amagambo y'Imana ari mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka mu bice 12. Ndagira ngo tuhasome Luka ibice 12 umurongo wa 16. Handitse amagambo ngo nuko abacira umugani ati, hariho umukungu wari ufite imirima irumbuka cyane. Nuko aribaza mu mutima we ati, ndagira nte ko ntafite aho mpunika imyaka yanjye? Aribwira ati ndabigenza nte? Ndasenya urugarama rwanjye, nubaka urundi runini, aba arimo mpunika imyaka yanjye yose n'ibintu byanjye. Nibwo nzabwira umutima wanjye nti, mutima ufite ibintu byinshi bibikiwe imyaka myinshi, ngaho ruhuka urye unywe unezerwe. Ariko Imana iramubwira iti, wa mupfuwe, muri iri joro uranyagwa ubugingo bwawe. Ibyo wabitse bizaba ibyande? Niko umuntu wirundaniriza ubutunzi ameze, atari umutunzi mu by'Imana. Imana yacu iduhana umugisha. Ndagira ngo mbabwire inshuti y'Imana,
hari igihe tubona ubutunzi, tukabona amahirwe, tukabona inshuti n'imigisha bitandukanye n'ubwenge, ariko ntitwige kubibyaza umusaruro ngo tumenye ko byanga bikunda ari ibintu Imana idutije ejo yakwisubirana. Niyo mpamvu amafaranga harimo muyakurikira akamucika, ejo ntagaruke, ukayiruka inyuma ntaboneke. Niyo mpamvu icyo Imana iguhaye iragutiza, kandi ejo yakikwaka nta ruhare na rumwe wagira. Hari igihe twiratana ubutunzi, twiratana amafaranga, tukumva turakomeye. Ndagira ngo mbabwire bene data, ubwenge Imana yaduhaye, ubutunzi Imana yose yaduhaye ni intizo, ni ibintu Imana idutije, ni impano iduhaye, idutije ngo tuyibikire kandi tuyibicungire. Kuko Bibiliya mbabwira dusomye iratwereka ko uyu mutunzi yirasa ubutunzi, ariko aramubwira ngo ubugingo bwawe nibunyagwa urasigarana iki? Ndashaka kubabwira iki bene data, hari igihe tubona ibintu tukumva twageze iyo tujya, ariko nawe mbabwire ko dufite Imana ari hatubereye, ari nayo ibufasha. Nusoma mu butumwa mu byakozwe n'intumwa Prito mumbabarire, nusoma mu Bakorinto ba mbere ibice 10 umurongo wa 26 haranditse ngo isi nibiyuzuye ni iby'Uwiteka. Ndagira ngo mbabwire bene data, ari imigisha Imana iduha, ari inshuti Imana iduha n'ubutunzi, niba dushaka kugumana imigisha yacu, twige kuyibanamo n'Imana neza, kugira ngo tugumane n'Imana, Imana duhana umugisha. Ndagira ngo mberurire rero, nta kintu na kimwe aba ari icyacu mu gihe gito tumara hano ku isi. Nongere nsubiremo mu ijambo, nta kintu na kimwe aba ari icyacu mu gihe gito tumara hano ku isi. Ibintu byose ni iby'Imana yatwihereye kugira ngo twebwe abantu tubigenzure, tubashe kuyigenzurira ibintu byayo no kuyicungira, ariko igihe kizagera Imana izatubaze umusaruro uko twabigenje. Ndagira ngo mberurire bene data, Uwiteka nabaha umugisha, kugira ngo tuzirikane aya magambo kandi dukomeze n'ibindi tugiye kuganira. Imana nibahe umugisha, Yesu nabishimire. Bene data, icyo nshaka kubabwira ko uyu munsi, ndagira ngo mbabwire ngo umurimo wa mbere Imana yaduhaye hano ku isi ni ugucunga no kwita ku bintu by'Imana ku isi. Ntabwo uwo murimo Imana yigeze iwutwakana n'ubu uracyari uwacu. Dukwiriye kudatatira icyizere twagiriwe n'Imana yo kudusigira ibintu. Reka mbaho urugero rworoshye. Nusoma muri Matayo ibice 25 umurongo wa 14 kugeza ku 24, hari amagambo avuga ngo abacira umugani ngo habayeho umuntu wari ufite itarento, ahamagara abagaragu, umwe amuha itarento 2, undi 5, undi 1. Igitangaje ni uko uburyo bazigenje. Bibiliya ivuga ngo shebuja w'aba bagaragu hashize iminsi aragaruka, ngo arabahamagara abagaragu, aravuga ngo nimuze mumurikire ibyo nabasigiye. Ngo uwa mbere aravuga ati, databuja, njyewe wansigiye itarento 5 ndazigenza, none uyu munsi mfite itarento zindi 5, kiri itarento zawe wansigiye kira n'inyungu zazo. Shebuja aramubwira ngo nuko mugaragu mwiza, wakiranutse muri biki, none injira mu munezero wa shobuja, aba icyo gihemba muhemba. Uwa kabiri nawe arazana, waravuga nk'uwa mbere, avuga ati nanjye wansigiye itarento 2 ndazigenza, mbona izindi 2, none akira itarento zawe 2 wansigiye, akira n'inyungu zazo. Wamubwira nk'uwa mbere, amubwira ngo nuko mugaragu mwiza, wakiranutse muri bike, ubwo injira mu munezero wa shobuja. Uwa kabiri ngo aramubwira ngo nawe namumurikire. Uwa gatatu aramubwira ngo databuja, nzi ko uri umunyamwaga, usarura aho utahinze, ukanura aho utabibye, niyo mpamvu itarento yawe nayibitse. Bibiliya tubwira ngo uyu mugabo shebuja ntago yayishimye kuko abonye itarento ye, ahubwo ngo yararakara, amubwira ngo wa mugaragu mubiwe, wa munyabutewe, ko wari uzi ko ndi umunyamwaga, sarura aho ntahinze, kanura aho ntanitse, ko wari uzi ko meze ntyo, iyi tarento yanjye uyiha abagenza, ntibarayigenje bakayimpana n'inyungu yayo. Bisobanuye ko atababajwe nuko yabuze izahabu ye, ahubwo yababajwe nuko yabuze inyungu y'itarento ye. Aravuga ngo nibahambira amaguru n'amaboko, bamuhekenye, bamujugunye ahazarira agahekenya amenyo. Ndagira ngo mbabwire bene data, icyo Imana ikeneye ndayimberurire ni uburyo bwose twabyaza umusaruro iminsi dufite.
hari igihe tubona amafaranga tukabona ubutunzi ariko ugasanga ubuzima bwo kubanamo n'Imana byanze biranarangira. Hakaba n'igihe twita ku buzima cyane tukibagirwa ko dukwiye kuzirikana iby'Imana yaduhaye. Ndagira ngo mbabwire ibintu bike bene data, ubwo twizirika ku butunzi twumva twagezeyo, ndagira ngo mberurire isi n'uyuzuye n'iby'Uwiteka. Ibisigaye byose ni intizo, twige kubibanamo n'Imana kugira ngo tugumane imigisha no kuramba Imana iduhaye. Reka mbabwire bene data, Imana ikiduhamagara ikadushyira ku isi, ntabwo Imana yigeze igira ikibazo gikomeye nk'icyo uyu munsi ifite twicaye twebwe tutagira icyo tuyimarira. Imana idushyira ku isi yakoze ibintu bitatu. Icya mbere, yashyizeho igihe uzamara, ishyiraho n'umumaro uzamara, ishyiraho n'ibigutunga. Ntabwo Imana ifite ikibazo ku mutungo, ku bigutunga. Nta nubwo Imana ibabajwe n'iminsi uzamara, ibabajwe n'umumaro maze udafite umumaro wawe mu minsi uzamara. Rero nshuti z'Imana, dukwiye kubyaza umusaruro umumaro wacu. Aba bene data rero bigaragara ngo yarabahamagaye arabazana, aricyo kintu ndashaka kubabwira, ngo arababwira ngo nimumurikire ibyanjye. Ndagira ngo mbabwire ngo torero ry'Imana, nshuti z'Imana, muzirikane ikintu ngiye kubabwira. Niturangiza ubuzima bwacu hano ku isi, tuzagenzurwa n'Imana, duhembwe hakurikijwe uburyo twakoresheje iby'Imana yadusigiye. Nongere nsubiremo mu ijambo, niturangiza ubuzima bwacu hano ku isi, tuzagenzurwa n'Imana, duhembwe hakurikijwe uburyo twakoresheje iby'Imana yadusigiye. Itegure kuzamurika uko wabanye n'Imana n'uburyo wagenje iminsi yawe ukiri hano mu isi wayibanyemo n'Imana. Iyo usoma mu Bakorinto ba kabiri ibice 5 umurongo w'10 haranditse ngo nicyo gituma umuntu wese azacishwa imbere y'intebe y'imanza ya Kristo, agacibwa urubanza ruhwanye n'imirimo yose yakoze, ngo akiri mu mubiri ari myiza cyangwa ari mibi. Mwene data unyumva, nanjye nkukubwira, ndagira ngo nkwerurire, wakora neza uzapfa, wanakora nabi uzapfa, ariko nyuma yaho hazaza urubanza rukubaza uko wagenje ukiri mu mubiri, hagaragare ibihembo ku wakoze neza, hagaragare n'urubanza ku wakoze nabi. Imana nibaha umugisha, arababwira ngo mu munezero ngo niho muzinjira. Natwe umunsi tuzagera mu ijuru, hari ibintu bitatu tuzahembwa. Tuzahabwa amashimwe, icya kabiri tuzamurwe mu ntera, icya gatatu twinjire mu munezero wa databuja, duhabwa umunezero, duhabwa ibyishimo. Imana yacu nitumurikire, Uwiteka nabishimire. Ndagira ngo wibaze ko ibi bibazo nanjye nibajije. Ndagira ngo nawe ubitekerezeho nkurikiye ibi bibazo, nawe byibaze. Reka nkubaze. Icya mbere, niba utarakiranutse mu butunzi bwo mu isi, uzabitswa ubwo mu ijuru. Hari igihe dushaka kuba abakristo no kuba abanyamwuka, ariko tutagira imibare y'ubukristo. Ariko ndagira ngo nkubaze, niba utarabashije gukiranuka mu butunzi bwo mu isi, uzabasha utarakiranutse mu butunzi bwo mu isi, uzabitswa ubutunzi bwo mu ijuru. Icya kabiri, uburyo ukoreshamo amafaranga ntibwaba bubuza Imana gukora byinshi mu buzima bwawe. Ongera nsubiremo, uburyo ukoresha amafaranga cyangwa igihe cyawe n'amafaranga n'ubutunzi bwawe ntibyaba bibuza Imana gukora byinshi mu buzima bwawe. Icya gatatu, ushobora kuba umwizerwa ubikijwe ubutunzi bwo mu ijuru. Navuze ku butunzi bwo mu isi, ariko hari n'ubutunzi bwo mu ijuru, kuko ratubwira ngo ab'Imana yahamagaye yabashyize mu itorero, bamwe bagira intumwa, abandi bagira abahanuzi, abandi bagira abigisha, bakora ibitangaza, abakiza indwara, birukana abadayimoni, abavuga mu ndimi nyinshi. Ariko aravuga ngo bose si intumwa. Aka kano mpamvu nakazanye, nabaganije ku butunzi busanzwe bw'umubiri, ariko no ku butunzi bwo mu mugi, kuko Imana iduha ubutunzi mu isi, ikaduha n'ubutunzi mu buryo bw'umwuka. Ariko nayo mpamvu nazanye iki kibazo cya gatatu, ngo ushobora kuba umwizerwa ubikijwe ubutunzi bwo mu ijuru. Imana nibaha umugisha, reka duhinire hano tugarukire hafi. Hari abahawe ubutunzi bwo mu mubiri, hari n'abahawe ubutunzi bwo mu buryo bw'umwuka, arizo mpano tutavuze, wenda tuzavugaho ikindi gihe Imana nidushoboza. Nshuti z'Imana, uyu munsi reba uko wazigenje, reba uburyo ukoresha igihe cyawe Imana yaguhaye, gipfusha ubusa
kukijyana mu mafilime, mu mipira, mu bitagira umumaro, mu makarita n'ibindi binyuranye birangaza. Kuko ndagira mbabwire icyo Imana ishaka nuko tuba maso tugakoresha igihe cyacu ko yakiduhaye. Ari nabyo Bibiliya Petero yanditse mu rwandiko rwa mbere ibice 4 umurongo wa 7 aravuga ngo iherezo rya byose ribugufi nuko mugira ubwenge mwirinde ibisindisha mubone uko musenga. Rero ndagira mbabwire igisindisha si inzoga, ni ikintu cyose si gutereka imbere ukaburira Imana umwanya. Ndagira mbabwire ko bene data ikibabaje nuko twahawe ubutunzi. Ntago ikiriho ikigoye suko tutabuhawe, akigoye nuko utamenya ko wabuhawe. Kandi ikindi suko umenya uburyo ubugenza. Ikibabaje nuko utamenya kuzabubazwa. Ndagira ngo rero mbabwire bene data Imana yaduha ubutunzi butandukanye kugira ngo tububyaze umusaruro tuzayimurikire igihe gikwiriye ibyo yatubikije. Kandi ikindi nshaka kubabwira uko Imana irushaho kuguha byinshi niko igutegerezaho kurushaho kuba inyangamugayo. Subire muri ijambo dusenge. Uko Imana irushaho kuguha byinshi niko igutekerezaho kurushaho kuba inyangamugayo. Imana nibaho umugisha. Birashoboka ko wagize ubutunzi uraburya, ariko icya kabiri wari ukwe no gusangira n'abatabufite kugira ngo mu gihe kizaza nturako kwanditse ngo nari nshonje muramfungurira n'inamba ubusa. Utunze Imana yaguhaye ntazaguhembera ibyo wariye, zaguhembera ibyo watanze. Utunze Imana yaguhaye ntazaguhembera iyo wambaye, zaguhembera iyo wambitse abandi. Ndagira mbabwire utunze Imana yaguhaye ntizagushimira inzu wubatse, izagushimira abayirayemo. Ndagira ngo mbabwire rero bene data icyo ufite akamaro ni icyo wamariye abandi, ni icyo wamariye Imana. Imana niduhana umugisha. Ndagira ngo dusengane Imana, wowe wapfushije igihe cyawe ubusa, wowe wafashe ubutunzi ukabukoresha uko wishakiye, wowe wabonye byinshi utarawigigeze ukibagirwa ko hari abashonje, wowe wafashe igihe ugipfusha ubusa, wowe wagenze uko wishakiye. Reba uburyo ubanye n'Imana no kumenya ko iminsi yawe, umunsi watashye, umunsi wapfuye, ibi byose nta na kimwe bazaguherekesha. Nta upfa ngo bajyana n'amafaranga barayamwaka, nta upfa ngo imyenda igende, nta upfa ngo yarari mu nzu nziza ubwo agende bayisenye. Isi nibizuye n'ibyo Uwiteka, ni intiza Imana igutije, kandi igihe cyose umaze gupfa bisigarana abandi. Imana ikazakubaza uburyo wabigenje mu gihe wari ukibifite, nabizababaza uburyo babigenje mu gihe bari babisigaranye. Ubuntu n'amahoro nibabane namwe. Dusengane Imana. Imana nibaho umugisha. Data wa twese nyiri cyubahiro, duciye bugufi imbere y'ubwiza bwawe, duciye bugufi rwose, twongeye kwinera no kwisuzuma. Dusanze twarapfushije igihe cyacu ubusa, twabaye ibyigenge, twariyoboye, twibwiye ko twageze iyo tujya, twumvishe dukomeye, ariko tumenye neza ko ubuzima dufite igihe cyose ubukenera ubutwaka. Ni intizo dufite, utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Ahandi hatubwiye ngo ujye uduha kwibuka ko iminsi yacu ibaze, bityo tuzaba abanyabwenge. Duha ubwenge mu gihe nk'iki, uduhe kumenya igikwiriye dukora cyazadutabara mu gihe kizaza. Fasha mwene data wese unyumvishe, nutsinzwe n'iri jambo, nanjye ubwanjye urivuga, utwambike izo mbaraga. Umwuka wera tumurikire, umwuka wera tuyobore, umwuka wera twigishe, umwuka wera mwama tugira inama. Twejesha amaraso ku byo twakiraniwe, kandi tubabareye gukiranirwa kwacu kuko tutabaye abushima. Nuko twambika imbaraga, duhe kugira amaso ahweza areba, turebe ibiri imbere, dumwami tumenye ibisigaye. Tugushimiye ibitambutse kuragije ibiri imbere, butware bwawe nibubane na buri muntu wese. Imana nibane natwe muri byose, tubyambaje twizeye kuko ubiduhana n'abera bose ku bwawe Yesu. Amen. Imana nibaho umugisha. Uwiteka nabane namwe. Amen.